Nirubango uzamuye rwa nkubito umusore w'igikundiro agiye gutera intambwe rero aseruke nk'intore maze yegere hino yumve ubutumwa bw'umwihariko afitiwe n'umuryango Komeza utere intambwe useruke gitore Ababyeyi bacu nshuti bavandimwe imiryango iteraniye aha amashyi menshi n'impundu zikwiye intore Umubyeyi yasabuze aba babyeyi babaramutsa uyu ni umugisha ukomeye cyane mukomeze mutere intambwe rwose maze muhagarare kuri uru ruhande tudakingirije imiryango yombi duhagarare kuri uru ruhande nanjye ndibaza niba umubyeyi atasabiye umugeni groupe y'ikimi n'abamodore bambaye ibisa mutambuke rwose nshinga ikampani iyi sosiyete nitwa Rwema Society nayo ni Bahati Society ndakoreye ntabwo ari yo ahubwo umwana wacu ni ingabo kandi ntanga bigenda yonyine ngira ngo rero wabibonye ko hariya harimo afande mukuru umuyobora hagakurikiraho abona wayobora bamwesikotinze niyo mpamvu ubona abo bagabo abasore bangana gutyo nuko umuhungu wacu ni ingabo mu muryango wacu ntabwo ashobora kugenda wenyine harimo barumuna be harimo na mukuru we wamutanze iyi ntambwe kugira ngo amwerekere inzira muhanyemere imiryango iteraniye aha tubanze dukomere amashyi izi ntore barasa neza maze rero mu mwanya nk'uyu amatsiko twese dusangiye dusabe Bahati Jean Baptiste nk'intore atere intambwe ebyiri yegere imbere maze tumwereke ibyishimo dufite nk'imiryango iteraniye aha bigenze uko umwenyura ugenda gake gake nk'intore amashyi menshi cyane n'impundu shyikiriza iyo ngingo intore ikugaragiye maze uzamure ibiganza wisanzuye rwose uramutse abateraniye amashyi menshi cyane kugira kino mwaki gashaka umwana wanjye aho neza Jean Baptiste Yohana Mubatiza muraho reka twerekane ukuntu umuryango wacu wakira bakwe mpemukira mbega ngo uramemukira kare kose iyo mbwira ko ari Bahati uyu nguyu Yohana Mubatiza wavugaga Bahati n'ibindi uvuga ntabwo twaba twiriwe tugorana rwose ndagira ngo mbanze mu bwoko muze bya nyabyo urakomeye uyu muhungu aruzuye nawe ndabona ari katarugamba karudahunga ndabona ari isonga ruzira mu mwanya akwiriye umukobwa wanjye isesire subira mu myanya yawe maze uhabwe ibyicaro nk'umukwe ubu rero mu muryango ubaye umwana nta n'icyemezo umuryango wa muza bafata utakigize mu ruhame ni kazi na karibu iwacu uragabanyisha amashyi bagabanya hanyuma muri uyu mwanya reka nsabe izi ntore zimugaragiye bamwe begere ku ruhande gatoya kugira ngo nsabe iyi ntore irangaje imbere iyi sibo nk'uko mwaserutse utambuke Bahati nawe agukurikire maze tubereke ibyicaro bidasanzwe mukwiye mu mwanya nk'uyu uburetse Bahati abanze imbere twateguye ibyicaro bitagira uko bisa birabengera ni zahabu birabengera ni feza tambuka uburetse gushyika mu byicaro maze nsabe izi ntore nabo mubakomere amashyi abamenya buriya bamenya niba ukurikiyeho mu muryango wacu kandi turabishimiye bose hariya hafi hari ibyicaro n'ahandi hari ibyicaro
tubereke ibyicaro byiza mukwiye maze gutaha namwe muzagaruka mu muryango wacu mugaragiwe bamenya abanje imbere bishobora kuba ari mutambuke rero mushyike ahari ibyicaro byiza twabateguriye ibi ni ibyicaro bidasanzwe ndetse n'umwanya ukwiye nongere nsabe bahati umutima wawe utuze wongere ugubwe neza umwenyure nk'uko ubyifuza mu kanya kari imbere biraza kugenda neza reka ngusabe rero uzamure ikiganza cy'iburyo umuryango uvukamo uranezerewe ndetse n'umuryango wa kwakeye zamura ibiganza udusuhuza impundu z'ababyeyi hanyuma rero mwicare mugubwe neza n'intore zikugaragiye maze mu kanya katarambiranye turaza gutaramba byihariye babyeyi rero nk'uko ari amatsiko umuryango wacu wari ufite inkubito y'imanzi nawe hari icyo yifuza kukugezaho muriyo reka mbanze mubaze akantu kamwe nkubito y'imanzi karamo wampaye kumbona bahati yohani mubatiza bamubwira bati zamura ibiganza byombi akazamura k'iburyo ak'ibumoso kabaye yewe reka nigerere rero mbikubwire uri urebe umuhungu wacu kandi ngo ujya gukira indwara arayirata umuhungu wacu rero hariya ararembye niko bimeze se ararembye kandi umuti uri iwanyu uriya umuti ntuboneka arakira kandi amwenyure n'abatazi ko batamwenyura barabibona nkundira rero kandi ngo guhara guhata nongere musabe yafashwe atese mu miti w'umunsi yewe reka dogiteri ni umwe nta wundi ni Cecile ntacyo ah sarwa yari yandwara twarwaraga kera nuko nuko yari ndi kiwe kita ndabona mushiki wawe nyamuneka utabona bahataguye hari nuko nuko urakoze cyane gira vuba umubwire utiranguka nibageza nuko nuko akira pera nyirasenge de yee iba mpere rwose mubaha amashyika ni bareze neza nuko nuko maze rero hari ikindi se icara ngubwe neza reka nkubwire ikindi umukobwa wanjye amazina yurayazize umukobwa wawe yego ugeze imfura Cecile si ubungubu koko twaje kubasaba umugeni tutazi uko ubyumva nibyo byonyine uzi umukobwa jana ubwo rero icyo ntakubajije wibwirize yewe shaka rutebo ibyo ndahaguruka na nyiratebuka mubankana ingoga negera umutware kare rero nakubwiye ko ari intwererano ariko iyi si intwererano ahubwo ubu ni ubuki bwiza bwavuye mu rutoki rw'umusaza Bizimungu aho twatemye intuntu tureba intembe tureba kayinja tureba kamara turazivanga neza kugira ngo azavemo umutobe mwiza uryoshye aha rero dushyiramo ubuki bw'iwacu bw'Ubwanacyambwe tukangaza ikaba ari inkangaza idakanga imitima y'abayizera maze rero umpundiro y'inyakiriye umuryango aho ngaho kawambwiye ngo nuyisogongere ikakunyura ngirirwe umugisha wo kubona aho nkunyura kugira ngo ijambo ry'umuryango mvuga mbona aho ndivugira wambwiye ibintu ya gatiki harya yo iyo niyo kuvugiraho ijambo yo kuvugiraho ijambo yego nisasira ijambo nisasira ijambo iryo jambo si ubwo ko n'ubundi usanga ufite ijambo muri urugo iryo rirakomeye risumba ayandi yangenzaga ntabwo rirakuruta riranduta kuko ijambo ry'umuryango sindeshya na ryo nasanga rero iryo jambo mujye kwicara ejo yego bana mwe mbese asigaye n'ahanjye mureke n'indwara reka tubisogongere ingiri mu kirere reka tubisogongere rero mu bito y'imanzi nasomeho nkumva ntikwiye ijambo dore rwose inzara yakuzanye dore ngiyi icyo nzi cyo irarikwiye nuyisoma irakunyura nanjye mbona aho nyura urayizeye nini izuba ndayizeye iyo mu mpeshyi ntabwo umwenzi wacu arahindura akaboko izuba rikuvangiza ntabwo izuba ryavanga ngo bikunde uze kwitegereza Rutebuka urebe ibituza bye ni bya bituza bibasha kandi nyiratebuka wamubonye yuko nawe
indimi misinga ya jikoga ishoji mazeliru ya waru kwa hiugazi ujenga arashoji Tupulisi nandaka nungbaogwa mgiwa angarja yo nilijoni yiku yibigiri la Nekatu Afuge machu hundi wa angarja uli yibigiri Njirangu watanje kumbi mwenye etu Sogatari Sogitana vira Sogatari kuchia Nhabgari ya indirangu hii ramo Kumesha kuyitegereza reka nange ibyo mondere umuhungu wawe nkora nashaka gusobongeraho nawe ushake uruho usomeho uretse ashaka uretse banza isogonje mwita muhitana natwe turayisogonera bavukira aho bizana ikirahuri niwe wayenze isogonje mwita guhitana nange ambe ni yinyo Ni kumwana banza bisoma yumva nge wayonye ko Ugera ukomere usha ugera ukomere wo numugabo daterwa hundi ugera umusukire ugera sha iyo ugera ukomereho wo numugabo da Oya nda yatuma ngabana nabibonye abanje gutya mu bikayo ohereza umenya abana b'iwanjye umenya ibyo baba n'ibyo bakunda erega abana b'iwawe ni bo b'iwanjye uko nuko nuko wemba rw'abahizi rwose kita inzoga ya mushampo muri uru rugo uko nuko nuko juri asati ku ijambo ko mutayiha amashyi ngo bari bwabisha reka nange nyumve yaburagaho mwasumwe ariko ntiyatumita avuga ijambo mu rugo ngejuru nuko nuko amashyi menshi maze batarame mubyeyi rero nkuko n'ubundi umuryango wahaye ikaze umuryango mugari urangaje imbere cyane ko ijambo nk'umuryango muwusanganywe ariko noneho muri uyu mwanya ni umwanya mwiza kugira ngo mutugezeho ijambo ryihariye rikubiyemo ubutumwa mwatumwe n'umuryango nuko nuko murakoze cyane kwa muhoza twarahageze mutwakira neza tubasaba irembo ryinjira inka rigasohoka umugeni mutubere imfura irembo muri twemerera mutatugoye maze kuri twemerera dutanga inyana y'imfatarembo tuyishoreza urwirungu ngo hato itabe inturukure irembo tubatatubwiye umuryango ku irembo twarifashe kandi wacu ko twase tubwiye yuko tubyara abarutebuka n'abambangutse n'abanyatebuka bityo turavuga ngo irembo dufashe ntabwo turarambika ahubwo tugiye kugana n'umuryango tubateguze hanyuma tuzaze umuryango wateranye umugari wanyu natwe umuryango wacu wateranye nk'uko mubizi ushize dufata irembo wari umuryango muto ndetse natwe yari sibonto ariko mbabwira ko umuryango wabizimbwa n'umuryango mugari yeweho namwe mwaramwiye muti umuryango wacu n'umuryango wagutse so kungana ndabwira nti ijambo ryo gusaba umugeni umugeni ni w'umuryango nzaza habona nze mbabwire umugeni tubasaba uyu munsi rero nagira ngo dusubukure aho igitambo cyari kigeze bityo umuryango wacu wabyara gahungu ukabyara nakobwa nk'uko mubizi mwaraduhembaga namwe mwabyara tukabahemba igihe kimwe turi mu gitaramo cyo kwizihiza intangiriro y'umwaka uyu mwaka wa 2023 turimo nibwo umwana ugeze igihe yari acyuye amashyo ageze ku irembo aza yivuga agitambuka kigera mu nkera aho twari dutaraniye hari njyewe hari ba se wabo hari ba nyirarume hari na ba nyirasenge na ba nyina wabo uwo wari umuryango uteranye ati mu nkundire mumpe ijambo mu muryango ngira ijambo mbabwira kuko tuzi ko abana bacu bubaha
kandi wahagurutse wagukana ijambo ryiza twamuteze yombi. Umwana nibwo yivuye itatu aratubwira ati babyeyi beza ndakuze ngeze igihe munkundire munyubakire hato ntarambirwa nkaba ikirara kitagira umurazi. Ndambiwe sasasasura ndambiwe ikirambi reka nanjye munkundire buke nibone ifoto mubona buzukuru tubona buzukuruza ndetse Imana nibatiza uburame muzabone n'ubuvivi ndetse n'ubuvivure. Abagabo bavugije abagabo bakomye amashyi barivuga banyirabyano binehemerezi bavuze impundu umuryango uranezerwa. Nyuma yaho twaricaye mu muryango tubwira umwana tuti tuzi ijambo rye twaryumvishe ni ryiza ni ijambo rikwiye kugirwa mu muryango reka rero tukurambagirize umukino ugukwiye kuko muzi amaziri tugira iwacu. Umwana yaratubwiye ati ntimuvunike ababyeyi sinaciye ukuri n'ukuri sinaciye ukuri ukuri n'ukubiri ahubwo nanyuze mu nzira mwanyigishije ngendera muri uwo mujyo. Ati niba rero ntaraciye ukuri n'ukuri njye na Masenge Masenge yambereye umuranga kandi yandangiye heza. Tumubajije umwana kuko abana b'iwacu barubaha cyane ntabwo bavuga amazina y'abakuru ahubwo yaturangiye umuryango twumvisha aho Nyirasenge yashatse dusanga ni iwanyu. Tutahantu hari abakobwa beza ko tuzi ko ari kwa Muhoza aho yaba ari aho ngaho ati ni aho ngaho nuko nirinze kuvuga abakuru mu izina. Ubwo inkera yararimbanyije kuko twari tunezerewe tumenya umuryango uwo ariwo. Twafashe ingamba rero aba bigabo bari barimo baravuze ati reka tubavuge ibyiza by'uwo muryango. Atura umuryango utize imfizi inka zikabyara zidakitse. Banyirabyano binehereze bati nimwayariho buriya n'amata yabo ntajya acika iyo bakamye amata. Tutiyewe umuryango n'uriya ati ahubwo se bamuzi n'ikindi ati buriya n'abagore bakomoka hariya ati ni nk'abaheburayo babivuze twumva icyo bashatse kuvuga. Nuko dufata ingamba rero yo kubagenderera tuza kubasaba umugeni tumusabira umuhungu wacu imfura y'u Rwanda rwema rw'abahizi icyatuzinduye mu muryango wanyu no kubasaba umugeni tumusabira umuhungu wacu. Ufite abageni benshi kandi beza icyo wabo munyemerera ni munyemerera kubasaba umugeni ndababwira uwo mbasaba murakoze barakagira Imana. Reka nsoze nka wa mwanditsi wabivuze neza ati mbaye mbashimiye mugihe yitegereje igisubizo cyanyu cyiza murakoze. Komite y'Ima karamenya ko byari byahije uvuze ijambo ryiza ntibakongera amashyi n'impundu. Ijambo uvuze ni ijambo ry'urukundo nkuzi umbwira ngo rirakuruta ibyo ari byo. Iryo jambo ryavuze sogokuruza rivuga sogokuru data ararivuga none nawe uri kurivuga mu by'ukuri rirakuruta koko. Ariko burya umunyarwanda yaciye umugani ngo umuti umwe wigira inama imwe yonyine. Ibi dusanzemo n'igitaramo twari turimo ijambo nk'iryo ryiza byaba umwanya waryo. Rwema rw'abahizi umuturanyi umwe hakurya akanyaro yarihoreye ngo urubanza rumwe rumara nyinshi maze nanjye nicaye ndavuga nti burya ngo umugani nkongo tuwambere ntacyo wadutwara kandi rwamara nyinshi n'urwo ngurwo kandi nsanze ibyiza tubasanzemo ibyo byiyongereyemo inkera twaza kuyikesha neza. Ngo urubanza rumwe rumara nyinshi nuko nuko n'urwacu rukundo rumara nyinshi mbese n'uvangiwe rimwe ryica inyoni ebyiri oya ntagari uko nabivuze. Maze rero nakubwiye ngo umutwe ugira inama imwe yonyine urakebuka ku ruhembe rw'ibumoso n'urw'iburyo hari abagabo kandi b'intarumikwa
harimo wase wabo hakabamo naba nyirarume bitimbo wasabye muri uyu muryango reka mbabazi uyu ni umwanya mwiza wo kuvuga muri ya jambo urakoze mukuru w'umuryango nkurikije uko abagabo baje kandi n'uburemere bw'ijambo ababwiye numva muri gahunda dufite kuko ntabwo dutaka ko tutejeje ntidutaka ko dufite ibibazo twari turimo twishimira umusaruro twagize turategura umuganura aba mbona uwabaremera akanya bitatubuza kuza gukomeza igitaramo cyacu cyane ko yemeye ko aza no kukidufashamo uko ni uko nimba kumpera amashyi uwo ni se wabo kandi twebwe umuryango wacu ntavuga umugabo havuga abagabo reka mpere na nyaro murakoze ubundi igitaramo cyari kiryoshye ariko ni uko numva adushyizemo akantu ongera ngo keza ntabwo nabihakanye ko ari keza ariko ntabwo byari umwanya wawe nabivuze yuko bivanze biryoha reka tuze gusaba wenda umuyobozi wa gahunda aze kukugenera aze kugushyira kuri gahunda ariko utureke dukomeze aho byari bigeze ubidoyima kugira ngo wabyumvishe aho bigeze yego nanjye ndabizi ko biryoha bisangiwe ndetse n'uri n'inshuti yanjye y'akadasohoka niyo mpamvu ndaza kwifashisha abagabo mu muryango wampaye kugira ngo bankikize ese mbaze umuyobozi wa gahunda haburaga igihe kingana iki kugira ngo tugere ku musozo nkurikije igihe cyari gisigaye hari umwanya wabyaye inteko y'abasaza bakugaragiye mwasuzuma niba ubutumwa yatumwe n'umuryango bushoboka nabwo bushoboka umuryango turitabiriye uko ni uko icyo mpamvu y'abantu yonyine nk'abiwacu urakoze niba rero wemeye kuza kudufasha muri ibyo bihozo no muri ibyo byivugo ukaba uri mugabwa mbere umuryango w'iwanyu akaba ari wowe uza guseruka mbere ukamfasha aho ngaho ntubyemera ubusabe bwawe nanjye ndabuhagararaho rwema rw'abahizi ngira ngo ubizi neza yuko uhagarara hepfo ukansumba uhagarara ruguru bikaba uko ntabwo icyo wansaba nakikwima kandi uri umutware imbere yanjye nkukeza byose ndagufasha igitaramo dukesha inkera ubusabe bwawe rero nibwakirwe muri uyu muryango maze ngahosha hejuru usabe uwo mugeni uko ni uko urakoze cyane bakumpera amashyi kumpera amashyi mbere ya byose kanongere ntambuke iyo ndaza nyikoreye ntabwo bwira aba bana ntabwo muryango murebe inzoga isanga umugeni ngwinda yakiriye reka nishyira aha ngaha ubusabe bwawe nibutaza kwemerwa uraza kubisubirana akira ngaho ugeje umuvugo usaba urakoze cyane n'uwo musabira kandi uwo nsabira imfurasisi kuri inshuti se avuka naragutumiye kuri inshuti twita kandi kubizi ko ntumira kugira ngo hari uwo wise izina ntahari niyo mpamvu bose mbazi kandi ntabwo nabirwa abana bawe ni bo banjye ninjye ubatuma rero aho namutumye ndahazi mu by'ukuri ntawe uri hano kandi unyurwe n'iryo kuko wambaye ngo wanyuzwe na burya yewe yikarire cyangwa se uzagaruke umutumeho mu cyumweru gitaha uzazi reka museka ngo igihe cyo gutebutsa nikigera igikuru nuko mumwongemerera nzaza gutebutsa sesire mwana mutumye we yarahageze urakoze bakagira imana cyara no muri magana atanu niba wicaye maze rero sinzi niba ndi kuvuga ururimi rwo hakurya nakubwiye ngo umuryango wacu hano dutanga umugeni iyo dusabwa umugeni urumva ubu buzima ariko rero ni nayo ubusaza nyamuna muryango wanjye
na hivyo sasa jioni ni chehero kufakari kandi nziko ni kwa njira singi mubu nyambiriri hatika njeno mbufundu hano tunimuni nyaruguru nikambazi nikambazi rugo use kuko uwe musaza w'umukuru ngo bimeze bite by'uwo mukobwa natumye mu mufundo no mu nyambiriri akaba arimo intera ikaba yabaye Cecile bigende bite hari ubutumwa twakiriye reka uyu mubyeyi abugeze ku baterana yego nuko hari ukomeza kuvugira neza uya mujyango na jango bahuze ukwa umubara nayigira kurya mu buryo ngo Oya, twara iri yashira neza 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 nta iki turangwaho ubi wacu na mahoro nta ruswa. Eh. Haje kuri iyo ngingo ndera. Batubwiye ko yasenge atubwiye ko yabonye Imana aza mu gitondo kandi kubera ko yarabishe abanza kugira uburyo abanza gushira impumu baraza kugeza ubutumwa ku mubyeyi ku mugoroba bw'ibyo ndutubwiye. Kandi ngo mu byaje neza nibyo ibyo yamutumye byagenze neza araharaza kubwira maze rero kuko nimba hari kita mbariza ba nyirasenge wa nyirasenge atubwire nimba niba yaje koko kandi akaba yumva mu byukuri twamushyingira uriya muryango ukabize ngombwa nibiba ngombwa aranatubwira niba koko ari umukobwa koko witeguye cyangwa ngo bangira senge ibyo nibyo nyine ngomba kuvuga koko murabe mwumva rero mutegereze igisubizo wabonye ndetumva nanye na wabo uri bugufa ngaho ah sha nimba wasinze nimba warangije ora kuje zeze kabisa turasenga nanye na wabo nanye na wabo nawe umuhe ndangurura amajwi amufite ijwi rikomeye cyane cyansaze kaba mbone none ntangire nsome burya nasomaga nkimanuke neza utarumva igisubizo cyanjye se muhagara uyu muryango icyawe ndakize iyo numvise cyanjye cyaba nyirasenge nkawe se wawo w'umwana nsanzwe muzi ko ntacyo wanyima ufite umugabo witwa tegereza uramuzi najyaga mwumva iyo ngiyo ngo yaraturanye na wa wundi wundi aturanye na heba nuko ngo nuko batari inshuti nicyo kibazo ariko baza kuba inshuti yewe byari gukomera byari gukomera maze rero nanjye umubasha nahawe n'umuryango wamuhuza uyu munsi umugeni usaba muri uru rugo uramuhamba nuko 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 urakoze cyane ibindi ntubimbase reka nkuru ubwatsi irapfuye reka nkuru ubwatsi ratebuka na rutebuka bambe hafi cyo gukora ubwatsi rwema kame babasore banyu bajye banagaho akajisho ngo kabone igeramo ntugire ngo ngezo nkoreye njyewe sinabigukorera ejo n'ejo bundi ubu muri jisho rya mukuru se ko ariko haraje ndabizi neza yuko mukuru we yamugezeho ubwango smaguhamagara inshuto kubwira umuhungu mujya gukinana agapira banguke sha mubwira banguke bahati ubwira banguke ababyeyi bafite ubukumbuzi araje atera intambwe intambwe igana hano hafi maze yegere hino yumva ubutumwa nk'umuryango ufitiye iyo uriya muhungu wawe bajya bakinana agapira yibahurira muri byinshi uriya yamaze kumugeraho ndabizi reka mbe ntuje
mubivuze jambo ry'Imana reka tuyubahe duhaguruke ngo nitangiriro 34 umurongo wa 12 n'umurongo wa 12 mubyemera turakomeza ikiganiro n'umutabyemera amarembo arafunguye bibiliya ijambo ry'Imana yavuga ngo inkwano ni impano muzanyaka uko bizangana kose nzabibaha uko mubinyatsi ariko mu nshingiro uwo mukobwa narabisubiramo niyo mubyemera inkwano ni impano muzanyaka uko bizangana kose nzabibaha uko mubinyatsi ariko mu nshingiro uwo mukobwa amen ibyo ni ijambo ry'Imana murakoze mubyeyi biriya bintu kubera ko tugomba gushyingira n'abakristo niba babyemera koko ni ukuri kuri Imana mubemerere bakomeze ikiganiro maze rero nkubito y'imanzi hano kwa muzi igicaniro gihoraho kandi nta n'uwikosha umukosha ahari nuko nuko wabimenye singiye kukurushya nicyo gihe kigezweho kandi wumva ko ibyo ni ijambo ry'Imana ntabwo ari iby'umuryango gusa n'Imana irabivuga ku bw'ibyo rero mukoshe nkubitoma karamampaye turakosha inyana ntabwo dushakishiriza mu nkwano z'iwanyu musanzwe muri inshuti musanzwe mugenda hano mudukorera tugabana muradukorera inyana enye murazifite turiteguye yaramwiteguye muzitukwe turazakira urakoze cyane muryango mugari ngira mwabumvishe izo badukosheje rwema rw'abahizi nk'uko nabwiye turiteguye twaje twiteguye twari twarongoye icyo kugira ngo izo muhitamo tuzibakwiye zageze hafi y'urwuri rwanyu zimenyana n'izanyu ntitwari kuzitesha izindi cyane ko natwe tuzi yuko ari mu ruganiriro ziri kumwe n'izindi ngira ngo mu gihe kitarambiranye abatahira baraza kubabwira ko zageze mu zindi kandi n'aka kanya habaye hari abari aho hafi baza kubabwira ko zageze mu zanyu kandi zamenyanye se nubitayima karame karame ko uzi iby'inka y'iwacu agukosheje habona umuryango wanyu urikanze urijemye nawe kandi uko wavugaga nkumva utangiye kuvuga gahoro ntabwo mvuga gahoro reka nigejuru kugira ngo mbivuge nemye n'umuryango wumve yuko iryo mvuga ari ijambo ry'umuryango ni ukuvuga ngo inka z'iwacu ni inka z'umuryango ni inka zikomoka ku za sogokuruza sogokuru data kujya kuri twe ni izacu bwite ntabwo ari muri zimwe zagira inka nta nubwo ari zimwe twavuye kugura mu muteraniro ahubwo ni iz'umuryango niyo mpamvu ndivuze nemye kandi izo mudukosheje turazifite muryango mugari amashyi ni muhondo nicyo cyahuraga ndumva ari izo mutunze ntabwo ari izo mworoye oya ni izo dutunze ku bw'ibyo rero natwe buriya uko tubwiye ko ishyo ryanyu ryatashye mu ryacu abashumba burya ni abarenze amase ntabwo bajya baza muri iki gitaramo ariko abatahira bo bagitumirwamo mu kanya baraza kutubwira ariko reka nkwizere sibyo nyizera n'ubundi usanzwe nyizera nsanzwe nkwizera kandi ntabwo ujya uca uko biri n'ijambo ubwawe wivugiye muri make uri inyangamugayo nuko nibyo rwose ibyo uvuze ni ukuri twaganiriye neza ngeraho naho nijishura ese hari umugabo nakomeje kubona yihenye wo ku ruhande niwe usabira kuri uru ruhembe rw'imbere ngira ngo witegereje abahari barangana nawe bakangana nabo babyeyi bose bari ku ruhembe rw'imbere ntabwo muri abo ngaho harimo usabira kandi usabira ntabwo twari kuzana mu gitaramo cy'abakuru
yasigaye mu nyana ariko mu gihe gikwiye ndamutumaho aze mu muramutsi. Maze rero nkubitura imanzi mu by'ukuri mwiruka kera ari umwana ubusinda amenya ko yagimbutse. Ndagira ngo uko umuryango wacu ureba ntituragera kure ho kuramutswa n'abakwe, ahubwo ndagira ngo umutumeho aze tumuramutse. Nuko nuko tumwumve ibizigo n'ibizigira, twumve ko twamushyingira koko umukobwa wacu, kandi usanze adakwiriye burya umuryango nawo hari ibyo ureba twasanga adakwiriye umukobwa wacu rwose, ntabwo biri buze kuvamo. Ibyo ni ukuri, ntabwo nakuzana umuko udashyitse kandi abana b'iwacu urabazi. Yewe bahati bahati bate we bahati bahati, umwana w'iwacu yumva vuba buriya mu gihe kitarambiranye arabasesekaye hano imbere. Yakumvishe buriya aho ari yanyumvisha aho yari ari, kuko naranguruye ijwi cyane. Reka rero egere hafi kugira ngo nze kumukwereka. Nta mukuru wo hata hafi ngo amubwire, ababyeyi baramukeneye. Ni rubanguza mpoya rwa Nkubito umusore w'igikundiro. Agiye gutera intambwe rero aseruke nk'intore, maze yegere hino yumve ubutumwa bw'umwihariko afitiwe n'umuryango. Useruke gitore ababyeyi bacu nshuti bavandimwe miryango iteraniye aha, amashyi menshi n'impundu zikwiye intore. Umubyeyi yasabiye umugeni Bahati, ariko ndabona iyi sibo iba irangajwe imbere nafata ku mavuta, buriya nta wamenya. Gusa ndabona ari abasore beza b'intore, mukomeze mutambuke. Uwitwa fata ku mavuta ari imbere mu izo hafi aho ngaho exibira. Umusaza niba umugeni yamusabiye koperative cyangwa gurupe y'ikimina, turaje tumenye ibyaribyo. Mutambuke mwegere aba babyeyi mubasuhuze, maze duhagarare hano imbere. Mutere intambwe mubegere mubasuhuze, muze aba babyeyi babaramutsa. Uyu ni umugisha ukomeye cyane, mukomeze mutere intambwe rwose, maze muhagarare kuri uru ruhande tudakingirije imiryango yombi. Duhagarare kuri uru ruhande nanjye ndibaza niba umubyeyi atasabiye umugeni gurupe y'ikimina n'abamodore bambaye ibisa. Mutambuke rwose. Nshinga ikampani y'isosiyete yitwa Rwema Society. Ndakurahiye ntabwo ari yo, ahubwo umwana wacu ni ingabo kandi ntangabe igenda yonyine. Ngira ngo rero wabibonye ko hariya harimo afande mukuru umuyobora, hagakurikiraho abona wayobora bamwesikotinze,
niyo mpamvu ubona abasore bangana gutyo nuko umuhungu wacu n'ingabo umuryango wacu ntabwo ashobora kugenda wenyine harimo barumuna be harimo na mukuru we wamutanze iyi ntambwe kugira ngo amwerekere inzira mwanyemere imiryango iteraniye aha tubanze dukomere amashyi izi ntore barasa neza maze rero mu mwanya nk'uyu amatsiko twese dusangiye dusabe Bahati Jean-Baptiste nk'intore atere intambwe ebyiri yegera imbere maze tumwereke ibyishimo dufite nk'imiryango iteraniye aha bigenze uko umwenyura ugenda gake gake nk'intore amashyi menshi cyane n'ibumbu shyikiriza iyo ngingo intore ikugaragiye maze uzamure ibiganza wisanzuye rwose uramutse abateraniye amashyi menshi cyane kugira kino nkoki gashaka umwana wanjye naho neza Jean Baptiste Yohani Mubatizi uraho reka twerekane ukuntu umuryango wacu wakira wakwe muramuhemukira mbega muramuhemukira kare kose iyo mubwira ko ari Bahati uyu nguyu Yohani Mubatizi wavugaga Bahati n'ibindi uvuga ntabwo twaba twiriwe tugorana rwose nagira ngo mbanze mu gukomeza bya nyabyo urakomeye uyu muhungu aruzuye nawe ndabona ari katarugamba karugahunga ndabona ari isongozi wa mwe akwiriye umukobwa wanjye isesire subira mu myanya yawe maze uhabwe ibyicaro nk'umukwe ubu rero mu muryango ubaye umwana nta n'icyemezo umuryango wamuza bafata utakigize mu ruhare ni kazi na karibu iwacu uragabanyisha amashyi bagabanya hanyuma muri uyu mwanya reka nsabe izi ntore zimugaragiye bamwe begere ku ruhande gatoya kugira ngo nsabe iyi ntore irangaje imbere iyi sibo nk'uko mwaserutse utambuke Bahati nawe agukurikire maze tubereke ibyicaro bidasanzwe mukwiye mu mwanya nk'uyu uburetse Bahati abanze imbere twateguye ibyicaro bitagira uko bisa birabengera ni zahabu birabengera ni feza tambuka uburetse gushyika mu byicaro maze nsabe izi ntore nabo mubakomere amashyi abamenya buriya bamenya niba ukurikiye ho mu muryango wacu kandi turabishimiye bose hariya hafi hari ibyicaro n'ahandi hari ibyicaro tubereke ibyicaro byiza mukwiye maze ugutaha namwe muzagaruke mu muryango wacu mugaragiwe bamenya abanje imbere bishobora kuba aricyo mutambuke rero mushyike ahari ibyicaro byiza twabateguriye ibi ni ibyicaro bidasanzwe ndetse n'umwanya ukwiye nongere nsabe Bahati umutima wawe utuze wongere ugubwe neza umwenyure nk'uko ubyifuza mu kanya kari imbere biraza kugenda neza reka ngusabe rero uzamure ikiganza cy'iburyo umuryango uvukamo uranezerewe ndetse n'umuryango wa kwakeye zamura ibiganza udusuhuza impundu z'ababyeyi hanyuma rero mwicare mugubwe neza n'intore zikugaragiye maze mu kanya katarambiranye turaza gutaramba byihariye babyeyi rero nk'uko ari amatsiko umuryango wacu wari ufite inkubito y'imanzi nawe hari icyo yifuza kukugezaho muri reka mbanze mubaze akantu kamwe nkubito y'imanzi karamo wampaye kumbona Bahati Yohani Mubatizi bamubwira bati zamura ibiganza byombi akazamura k'iburyo ak'ibumoso kabaye yewe reka nigerere rero mbikubwire uri urebe umuhungu wacu kandi ngo ujya gukira indwara arayirata umuhungu wacu rero hariya ararembye niko bimeze se ararembye kandi umuti uri iwanyu uriya umuti nuboneka arakira kandi amwenyure n'abatazi ko batamwenyura barabibona nkundira rero kandi ngo guhara guhata nongere musabe yafashwe atese mu miti w'umunsi yewe reka dogiteri n'umwe nta wundi necessary yego
Ну, Oh.